sashimi ndese muraho mwongeye kwirirwa abandi mwaramutse bitewe n'aho muherereye ko n'abasoza kose ntacyo byabatwara kirenze ibindi nuko dushimye imana nanone dushimye imana kubw'umugisha kongeye kugira wo guhura namwe mutugiye tuganire ku ijambo ry'imana ibintu bidakunzwe na benshi muri ino minsi ibintu bigaragara ko ndetse byamaze guta vari byamaze guta agaciro cyane kuko hari ibindi byinshi kandi byadutse umuntu yakwiye kuba ahugiyemo twebwe twaduhisemo uyu mwanya ngo twongere tuganire ku ijambo ry'imana hari n'undi mfata umwanya wo kuryumva hari n'uwafata umwanya wo kubitegura hamwe nashidikanya yuko ni imbaraga ikomeye cyane y'igihugu twerekeza kujyamo ni imbaraga ikomeye cyane ihamanya neza ko tutitaye ku by'iyi si ahubwo ari aho turi kwerekeza kuko nta mpamvu n'imwe yindi yaduteye kuba turi muri ibi ngibi tuganira iby'imana ngo tugasanga igihe kimwe na kimwe bitubyariye amakimbirane kuko tutabyumva kimwe bijya bishimisha cyane kuko usanga abantu bagera ku rwego rwo kugira amakimbirane kubera ko iby'imana batabyumva kimwe sishimishwa n'aho amakimbirane ahubwo nshimishwa n'umuhati umuntu aba afite kugira ngo abe yumva iby'imana byasobanuka wenda ibyateza ikibazo ni uburyo dushaka ko byasobanuka kuba wumva iby'imana hari ukuntu abantu babimenya kuba wumva iby'imana byasobanuka ku rugero runaka nawe ugezeho mpamya ko ni umuhati ukomeye cyane ndetse imana ishobora kuba yakirengagiza cyakora nyuma y'uwo muhati hakwiye kujya mu ijambo ry'imana ukareba umuhati wawe niwo ushingiye ku ijambo ry'imana ariko nkunda abantu bakunda imana nanjye ndayikunda nkunda kwitegereza mu gihe cy'amateraniro nk'aho nsengera niho nkunda kubireba duterana turi abantu bari hejuru ya 600 bari hejuru ya 600 bose baza nta ngoma yavuze nta filimbi yavugijwe bagahagarika imirimo bakora dore ko benshi dukorana dusengana bakora imirimo myinshi iruhije ari abakuru ya leta ari abikorera iyo mirimo irahagarara bose ukabona baje mu rusengero ntago nta kindi kintu gishobora kuba cyaba kuri iyi si ngo giteranye abo bantu ku bushake baze ku bushake bwabo rero iyo mbonye abantu baje bityo bakitabira gahunda yo mu rusengero ngira ishyaka n'ibyishimo ko imana dukorera iriho ndetse ari itera umutima mu bantu kugira ngo bagane inzu yayo ngira ishyaka n'ibyishimo ko tutizeye iby'ubusa tutiringiye ubusa ko byanze bikunze imana iriho kandi igororera abayikunda bakayubaha bakayishakisha umwete mfite umuvandimwe rero nimuvugira ngo nkubwire ngo ntabwo uri muvunika ntabwo uri muvunikiye ubusa ntabwo uri kuruha akavuna icyo ushaka icyo wirukankaho ni ukuri uzakibona icyo usabwa ni ugukurikiza ijambo ry'imana icyo rigusaba icyo ukora ibindi bitari ibyo ngibyo nk'uko nababwiye ntabwo ari ibyacu ibyacu ni icyo imana yadusabye ndetse yesu yavuze ngo umutwaro mbakorera ntabwo urushya nize amagambo akomeye mu gitabo cy'uwifuzwe byose cyitwa ku isabato ngo mu gihe cy'abayuda bo mu gihe cya yesu abo yesu yasanzeho bari barafashe isabato bayiha ubusobanuro buruhanyije ku buryo umuntu wese wumvaga isabato yumvaga ijambo mu ruho nyamara ngo ni umunsi w'ikiruhuko umunsi w'umunezero umunsi twishimiramo abayuda ngo satani yari akoreye mu mitima yabo baragenda baha ubusobanuro isabato ku buryo umuntu wese wumvaga ijambo isabato yumvaga mu ruho ku buryo ntawe ari kuzifuza kuruhuka isabato n'umwe aho ava akagera kuko n'abayuda ubwabo byarabagoraga nyamara umuja w'imana ni nawe yagiye kubyandika ngo isabato akaba umunsi wo gukumbura aho abana bifuza ko uwo munsi wagera aho umugore n'umugabo wifuza ngo isabato akaba umunsi w'isipesiyali aho abantu bumva ari umunsi w'ibyishimo mu gihe cy'ababitaho mu gihe isabato yagiye kugera wasangaga ari ibibazo hose umutekano wabuze haba ku bakozi bo mu rugo haba ku bana haba ku mugore isabato yageze muri mu biki isabato igatangira ibintu byahumanye byose ntabwo umwuka w'imana akorera mu mutima w'umuntu urakaye ntabwo umutima w'umwuka w'imana ashobora gukorera mu mutima w'umuntu wijimye mu maso oya imana ni iyera ni imana y'inyamutuzo n'ubwo usanga isabato yari bihaye uyu munsi rero hari igishushanyo cyabyo
ko hari ibintu by'Imana byahawe icyo nakitegezana byahawe ibintu byahawe ikirenga hari ibintu by'Imana byasobanuwe ko bitari gusobanurwa bityo abantu barabyanga burundu hari ibintu Imana yatanze ibitanga mu buryo bwumvikana mu buryo busobanutse mu buryo bugaragara ibyandika mu ijambo ry'Imana mu bwenge bw'umuntu birangiza Satani araza aravuruga bya bintu rasibanga abishyira mu bwenge bw'umuntu kuryo umuntu umuntu wese ubyumvishe yumva ari umuntu Imana yahaye abantu ejo twari ikigisho cyateje ibibazo cyane abantu banyandikiye benshi pe banyandikiye benshi ngo se muhikigishe kwa bakivuga ngo icyo usabwa ntikikureba turimo tureba uburyo ki abantu uyu munsi bamaze gutandukira bava ku murongo w'ibyo bashinze twagendeye ku kintu cyabaye kuruza uzarushuwe kuba yasunika isanduku y'Uwiteka yaterura gusa kwikorera kuko yavaga mu muryango w'Amerari niyo kintu cyamurebaga gusa kuba kusanga isanduku aho iri agaterura adakozeho atarebyeho agaterura imijishi cyangwa agasunika inka ziyitwaye tubona ko we yaje kugira n'ishyaka yumva ko iyo mirimo agomba kuyigereka w'indi yo kuyajya kuramira isanduku agakora ku isanduku ikintu Uwiteka yari yabujije ikintu utazi impamvu Uwiteka yari yakibujije rero twasanze impamvu kuko abantu bambaje ngo ese ibi bihuriye no kwihana ibyaha no kubibabarirwa cyane cyane ko mwatubwiye ko ariyo ntego y'ibyigisho mufite ahantu ahubwo nta hantu bidahuriye kuko niba uyu munsi ubwoko bw'Imana bwatoranyijwe budashobora kumva icyo Imana yavuze bukaba buhamya ko buyumvira ikintu cy'inyuma cyambaye ubusa nta muntu wakwihana atumvira Imana mu byo yavuze ndabisubiramo kuri iyi mikoro niba kugeza uyu munsi duhamya ko twihannye duhamya ko dukurikira inzira y'Imana duhamya ko twubaha Imana tudashobora kumvira amategeko uko yayavuze turimo turaruhira ubusa nta tegeko ry'Imana ryahindutse na rimwe nta gahunda Imana yashyizeho yahindutse n'imwe oya amategeko yayo ntahinduka noneho byongeye ku isandugu y'Uwiteka muri Zaburi ntabwo ndi kwibuka zahaba hejo ariko numva ari ijana cumi na kane ku murongo wa kabiri ngo yaravuze ngo inzira z'Uwiteka zirahera muri ya Kinyarwanda ngo inzira z'Uwiteka zirahera umuntu ugiye somo hafi ahita yinjiraho aryafishe inzira z'Uwiteka zirahera noneho muri Bibiliya y'Icyongereza baravuze ngo inzira z'Uwiteka ziri mu buturo bwera the way of the Lord in the sanctuary ntago mu kinyarwanda bavuze ko ari arahera ahubwo ziri mu buturo bwera mu buturo bwera ni hariya yasanduku none ngo umuntu wayisuzugwe ngo ibyo bintu bihuriye no kubaha Imana no kuyihimbaza ngo bihuriye no kwihana no kwihana ibyaha no kwibabarirwa hagomba kuza mu butabera bw'Imana busesuye Imana ntago ikiza uwo kurimbuka ntago ikiza uwo gupfa nyuma yagaragaje ubutabera bwayo ibyo gukorwa uburyo ibintu bikwiye kunyuramo ngo umunyabyaha acungurwe umunyabyaha yaracumuye yakoze ibyaha yakoze ibingibi n'ibi ariko noneho ararikirwa kunyura ahangaha mu butabera icungura hari mbere ngaho umunyabyaha bwe gukirira igihe zinzatanyijwemo rero nta bundi buryo Imana yaronka ngo gukiza uyu muntu umuntu wo kwica inzira Imana yashyizemo zo gukirizwamo ako bakora izindi zashingwa nari mbivuze ariko atabye ibyigisho uyu munsi ugiye kwandikisha kivuga ngo urwango rwa rurangiza munyemereye dusenge urakoze Mana ikiranuka uwera wa Isirayeli uragahora ku ngoma ibihe byose n'imirango y'icyubahiro tugushimira yuko ukomeye tugushimira yuko uri Imana itagira ikindi kiyisimbura kuri iyi si tugushimira yuko uzingwaniza ducamo buri munsi ndetse waramenye ibihe tuzageramo cyane urabimenya urabireba niyo mpamvu igihe umwana yari mu isi yatubwiye ngo tuzitonde kuko ngo benshi cyane bazaduka muri icyo gihe bavuga izina rya Yesu baturangira ngo arahangaha Yesu niwe wavuze ibingibi tuzitonde twigishe kwitonda icyo bisobanuye kwitonda reka tubaze ijambo ryawe icyo rivuga iki ijambo ryawe ribivugaho abe tudukurikiza ikiri mu ijambo ryawe tukizere ikitarimo tucyange data isigeze ahantu hagoye haruhanyije
ubwenge bwacu nabwo buragoye ntucyumva ntitukimenya iby'ukuri n'iby'ukuri. Wasezeranye Mwuka Wera, Mwuka yasezeranye ngo naza azatsinda abisi atwemeza iby'icyaha atubwire ibyo gukiranuka. Data, sohoza iyo sezerano ubu ngubu, dore turarushye ubwenge turabubuze, tubuze imbaraga, tubuze icyo dukora, tumeze nk'abuze icyo gukora, turashobewe, turi gupfunda imitwe nk'abahiriye mu nzu. Igihe Mwuka Wera atuyoboye muri uru rugendo, ugiye kwirengagiza ukuri twamenye, ugiye kwirengagiza ijambo ryawe nubwo yaba inyuguti imwe, kuko wavuze kuzagabanya cyangwa akongera ni ingorane nta mugisha arimo. Ugiye kumvira ijambo ryawe uko risaba, nubwo byadusaba ko tumena amaraso yacu akameneka ari mu ijambo ryawe ridusabye, uduhe izo mbaraga. Mose we yavuze amagambo akomeye cyane, atubwira ngo ntere intambwe imwe, intambwe imwe rugire ntere kumwe nawe, byaruta ngahagarara ahangaha akaba ariho ngwa, akaba ariho mfira, tutajyanye najya hehe, tudakoranye nakora na hehe, ngiye gukorana nawe Data, tudakoranye nta kindi kintu twakora. Abana bawe bateze amatwi kano kanya ngo wumve ijambo ryawe, ijambo ryawe rero njye ugiye kurivuga, ndi umunyantege nkeya w'ibyaha byangize itobero. Rimwe mu ijambo rije mu mutima wanjye ryomora rikiza, rigere ku bwoko bwawe, urikora umurimo wanyu. Amahoro ava kuri Yesu ntabane natwe, tuzanye mu izina rya Yesu, amen. Tugiye kurebana amagambo avuga ngo urwango rurangiza, urwango rurangiza. Ni Ikinyarwanda, muri Abanyarwanda ndatekereza murabyumva ibyigisho ni uruhererekane yababwiye. Iyo icya mbere utacyumvishe, igikurikiyeho ntabwo ucyumva, kuko kumva nabo batangiye kumbaza ngo ibintu bihuye no kwihangana no kubabara ibyo byaha biragoye cyane. Iyo nigisha mbanze ko ndimo nigisha abantu batandukanye, kuko ibyigisho bigera ku bantu benshi cyane batandukanye, harimo abantu batandukanye, harimo abasaza, harimo abasore, harimo abamama, harimo abagabo. Nyaboneka rimwe mwumva mvuze iby'ijambo ry'Imana ritavuga, nabahaye uburenganzira, mujye muza mumbwire ati ibi bintu ko mu ijambo ry'Imana ntabibamo. Nta magambo yanjye mfite yo kwigisha, yo kubigisha pe, ndi umuswa urenze abandi mwamwarabonye. Mu baswa mwabonye nshobora bose kuza ku mwanya wa mbere muri bo. Niyo mpamvu iyo ngiye kwigisha nirinda gukoresha amagambo yanjye. Niyo mpamvu musabye ngo igihe muzajya mwumva amagambo mvuze, mujye mumbaza ngo ese wayasomye mu ijambo ry'Imana hehe. Ntabwo nashobora kwigisha amagambo yanjye ko nta nayongera yabafasha, ambamo ni uburozi gusa narimbura. Rero abakuru mwabanje muri uyu murimo ngo tubaze inzira za kera zo tunyura, mujye mumbwira ngo ibi ngibi ni ibyo ngibyo. Izo nyunganizi ndaziterera cyane rwose, mbona mubyiga mwamara kubisoma mugashyiraho vi mukagenda, abandi mugakuma amashyi nk'abashima, abandi mukavuga mena, ariko n'ibindi biba bikenewe. Inama zanyu uyu munsi kwibaza ngo urwango rurangiza, urwango rurangiza. Tugiye kureba urwango mu buryo bubiri, urwango mu buryo bw'icyo kiba kirekire maze kwihangana. Urwango, ijambo urwango ryatangiye kuboneka ubwa mbere muri Bibiliya mu gitabo cy'Itangiriro. Tugitangira igitabo cy'Itangiriro niho hajemo ijambo urwango, hajemo ijambo urwango. Iri jambo urwango ryagwa cyane kuza kurigeraho tutamenya impamvu ryaje muri Bibiliya, impamvu ryaje muri Bibiliya. Mwibuke mu byahishuwe abariho duhera, naho wasiwe ugushije ishyano, ibyahishuwe 12, naho wasiwe ugushije ishyano, kuko Satani akumanukiye azi ko afite umujinya, azi ko afite igihe gitoya. Ntabwo ndimo nsoma ndi kubivuga kugira ngo nihute ntabwo ndi kujyayo. Isi yaje kumanukirwa Satani, Satani avuye mu ijuru. Kuki yari avuye mu ijuru? Yesaya 14 barabivuze, Ezekiyeli 28 barabivuga. Yari umukeri w'utwikira hera, yari umukeri ukomeye cyane, aza gukora ikintu cyanyubuye ubusobanuro bwacyo. Twabonye imigisho twabanje cyavuga ngo ibibazo by'imena mutwe. Satani muri we havumbukamo umwuka tutazi abana baturutse, aravuga ngo muzi ubushongore, muzi ubukaka bwanjye, muzi ukuntu meze, none ngiye birankwiye ko nzajya mporanye gupfukamira imbere ya Yesu muramya muramya munzi neza. Mu gitabo cyitwa Inama z'Imana muri ino minsi ngo Satani yaravuze ngo nibinkwiriye guhora nkandamizwa, mbona abamarayika tubana hano mu ijuru baragowe cyane, none ngiye gukora uko nshoboye kose mbatabare,
ntawo ibintu baze bamwe kujya bahora bapfukamye muri giye ukwese atambutse bapfukama imana yatambutse bapfukama mu kanwa kabahora mu nguweru weru weru wera abamarayika ngo barazamo bati nta kibazo twaye tunyizwe nabyo kuramya uwiteka n'ishema ryacu kuramya imana n'ishema ryacu satani ngo abonamo bamwe amwumvira ari ku mugabane mwinshi cyane urabyanga satani ati ishaka ngewe kubabohora shaka kuzamura intebe yanjye ngo ugiye zisumba byose reka nkubwire wanshutiwe wirinde wirinde amagambo aza kwereka yuko wagowe Petero yabivuze neza narabitinye ngo babasezeranire by'umudendezo kandi bubwaba n'imbata z'ibibozo Mudafite umudendezo aragusezerana uwe kumudendezo uva mu kumvira Imana umudendezo Pawulo David ngo kumvira amategeko yawe nibyo bitanga umudendezo byonyine kumvira amategeko yawe niho honye umudendezo wako watoka babasezerana umudendezo nyamara bubwaba n'imbata z'ibibozo Satani atangira gusiza nyamara ku mudendezo ati rwose ngiye mbona ukuntu muvunika ariko ikibazo cyawe nirimo neza ngiye kukigaho ngiye kureba ukuntu mbigenza nyuma ya gato cyane muzamufite umudendezo ibyo guhora mupfukamye muramya nzabibavanaho aho kuramya biteje ikibazo amenye ko baramyaga byateguye ikibazo intambara yaje kuba rero ntibyahereye aho ngaho ijuru uwiteka yahagaragara ni ku nyandiko yavuze mu nama y'imana muri ino minsi ngo uwiteka ahagaze abwira abamarayika ati igihe kiba kinini cyane satani nguyu abumva kuko mwararenganye bakumva mwararenganye nimusange satani abumva yuko munyuzwe n'imico mu ijuru nimuze mu ruhande rwanjye ngo uko ayo niyo magambo uwiteka yavuze habonekamo imigabane itatu abumva ko barenganye basanga satani abumva ko banyuzwe no kubana n'imana basanga yesu ngo habonekamo undi mugabane abantu bifashe ati abantu ndabizi bararwana ati ubwo bagiye kurwana reka turebe aho baratsinda abariho tujya muri iyo migabane itatu satani yaratsinzwe amanukana nabe na ba bandi bari hagati nabo bamanukanye nawe nicyo bavuga ngo kimwe cya gatatu kiramanuka cyose kiba abadayimoni satani ageze mu isi rero mwibuke ko mu bindi bintu byari bimanuye hari umuntu wari waremwe satani atagishijwe inama satani atabibwiwe satani atabigizemo uburenganzira satani arangije aravuga ati mu ijuru mpavanye kimwe cya gatatu ku isi hari umuntu uyu murinde mukamufashe nkamugira igikoresho cyanjye akaba imbata yanjye nkamugaruza umuheto uyu nawe tuzafatanya twunge imbaraga hamwe tuzarwanya imana tuzabigeraho satani arangije ati umuntu nzamugira gute akora ibishoboka byose ari amabamarayika afite bose abona iyi misiyo nta muntu yayiha abona misiyo yo kugera ku muntu akamugusha abona iyo misiyo nta muntu wayishobora we yigira yo yihanga mu nzoka aragenda birangira umuntu amufasha amushyira mu biganza bye ububasha imana yari yamuhaye ubwenge imana yari yamuhaye isura y'imana ariyo yesu yabaga mu muntu ibyo byose satani abifata abishyira mu kiganza umuntu abahaye satani ibye byose yari yagaruye igihe yaremwaga kuva ku mbuto yari kuzajya arya kuva ku butaka yari kuzagendamo kuva ku mpagarike zose akimara kumvira satani umuntu yari abaye uwa satani imana itagishobora kumuburana ngo uyu ni uwanjye ibi ni ibiki nibyo yavuze ngo ntimuzi ko icyanesheje simuzi ko umuntu ari imbata cyamunesheje bakeye muri petero ntimuzi ko mu mbata z'ibyabanesheje rero mu ijuru agahinda karahuzuye agahinda karahuzuye k'umuntu wa muntu wari mu ijuru bakishima ibitaramo bikaba agiye mu maboko y'umwanzi ijuru tumufiteho uburenganzira nibwo humvikanijwe bikomeye cyane umwe watsinze satani mu ijuru umwe wamutsindiye mu ijuru avuga ngo nibyo koko biragaragara ko watsinze umuntu wamujyanye ariko nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore naho ngaho ijambo urwango twakoresheje igihe gutuka ngo nzashyira urwango rwawe hagati yawe n'uyu mugore mu itangiriro n'utwo bisoma gatatu
itajwa hatuna gatanu nzashyira urwango hagati yawe y'uwo mugore no hagati yawe n'urubyaro rwe igihe muzabonana azakumena umutwe cyakwe uzabona agatsitsino wazamena agatsitsino urwango ruba rwatangiye Satani ngo acyumve aya magambo yumvishe ko byanze bikunze umugambi yari afite wo kwifatanya n'umuntu bakagomera ingoma y'Imana hazagira ikiwurogoya hazagira ikiwurogoya uru rwango ni umugisha ku mwana w'umuntu uru rwango rushobora gutuma umwana w'umuntu ava mu bubata bwa Satani nababwiye amagambo akomeye ushize sinira mwarayumvishe nabonye ntabwo mwamvishe neza ngo mwahise mundakarira nababwiye ngo iyo umwana avutse akiva mu nda ya nyina aya magambo nzayabereka ndetse nzareka nasa no mu ijambo ry'Imana muri bibiri yacyo umuko w'ubuhanuzi niyo umwana ari kuva mu nda ya nyina ageze ku isi kumwe bari kurira no mu ijuru bararira nzayabereka mwana umwe ataka nzayabereka no mu ijuru bararira ngo undi mudayimoni ageze ku isi cyaje ababyeyi benshi bari kuza ngo ni akamarayika ngo ni umuzungu wavutse ngo ni umuziranenge mu ijuru barara ngo ku isi hageze indi ngabo ya Satani igiye gukora amahano igiye gufatanya na Satani kurwanya ubwami bw'ijuru muzabireba ubuzima abana babayeho amatara natangiye kwiga bazarira uko ari uko batabikora kose wumve ko uwo mwana uje nawe ni indi ngabo ya Satani igiye gutwara imbaraga nyinshi ijuru ngo riyize nawe ajye mu ntama z'umwami Imana nuko Satani yumva ijambo ngo zangabo wafashe wa muntu ugaruriye byanze bikunze azaboneka urwango hagati yawe n'uyu mugore hagati yawe n'uyu mugore ibintu byari bikomeye ndagira ngo twinjire mu kintu cy'intambara ikomeye twumve iby'urwango kugira ngo igitigisho wenda kize kumvikana neza gusa wumve ko kubwa Adamu wumve ko kubw'igicumu Adamu yakoze kimwe isi yose ikijya mu bubata bw'umwanzi si isi gusa n'abayituye n'ibiyirimo uwiteka we nk'ubyako ububasha kuko byari byagabiwe umuntu umuntu arangije Satani amunyaga bivuze ngo yaramunyaganye n'ibyo byose bivuze ngo rero hakenewe uru rwango ngo umuntu yongere abe umwuka Satani urwango te rwaboneka turaba Satani by'iteka ryose urwango te rwaboneka turasoma ku ntambara ikomeye ku cyigisho cya 30 kivuga ngo urwango hagati y'umuntu na Satani urwango hagati y'umuntu na Satani batangiye kuvuga ngo nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe ruzagukomeretsa umutwe nawe uzarukomeretsa agatsitsino urubanza Imana yacire Satani umuntu amaze kugwa mu cyaha narwo rwari ubuhanuzi bubumbatiye ibihe byose kugeza ku munsi w'imperuka kandi bugatunga agatoki ku ntambara ikomeye y'amoko yose y'abantu bazabaho ku isi uru rwango ni ikintu kikwiye kuzaba intambara kuva kuri igihe rwavugiwe kugeza igihe kazazira uru rwango rugomba kuzagenda rukura Yesu akazaza ku isi Yesu aje rusanze rumugeraho nawe yumva ubushare bwarwo Satani aramwangana barangana abantu kwe babiri babaye ku isi bangana Yesu ahora amurwanya Satani nawe amurwanya Satani akorera mu bantu ngo bamwice bamurwanye uko bishoboka kose Yesu nakomeye mu wasore wamuzanye awukora none neje neje bundi Imana iravuga iti nzashyira urwango uru rwango si urwa rundi rusanzwe mu bantu ubwo umuntu yari amaze kwica amategeko y'Imana kamere yahindutse yo gukora icyaha nuko yungumwe Satani bahuzwe n'icyaha aya magambo arakomeye kanyasubiremo Imana iravuga ati nzashyira urwango uru rwango si urundi rusanzwe rw'abantu ubwo umuntu yari amaze kwica amategeko y'Imana kamere yahindutse yo gukora icyaha nuko yungwa mu Satani bahujwe n'icyaha nta wundi mushinga wahuje umuntu ni wahuje mu Satani nta yindi business yari business yo kugomera Imana ku rwego rwuzuye niyo kintu cyabaye igihe umuntu acumuraga yari agiye mu kibuga
avuga ngo ngiye guhangana n'Imana ibyo yavuze byose siribange ngaha ntambara yatangiriye yo kurwanya Imana abantu bagasizora rwose Imana ikavuga ngo yego bakavuga ngo hoya Imana ikavuga ngo karame bakavuga ngo hoya Imana ikavuga ngo munyura aha yo bakavuga ngo tuzanyura hangaha Imana ikavuga ngo ngira ijambo ryanjye uko rivuga ntabwo ndikino ngorangingo nabo bakavuga ngo hakwiyemo logique ngo hakwiyemo logique ubwo rero mu buryo busanzwe nta rwango rwari rukibaye hagati y'umunyabyaha na shebuja w'icyaha bombi babaye bamwe kuko bose bafatanyije kugomera Imana umugome nta na rimwe aruhuka keretse amaze kubona abemera gukurikira ikitegererezo cye kubw'iyo mpamvu abamarayika baguye hamwe n'abanyabyaha bakoze ishyirahamwe iyo itabarogoya satani n'umuntu bari bafatanyije kugomera Imana mu kimbo cyo gukomeza kwanga satani uwo munyago wose ukunga ubumwe bakarwanya Imana iyo bataza ko gahunda nziza Imana ifite mu rwango bari bafite gahunda navuga ngo magambo arimo atabo k'inama y'Imana n'umwe usabye ngo satani yari afite umugambi we umwe yari yuko namara reka mbivuge neza ndumva no mu numakwambe n'abahanuzi birimo sinabategwa yako nabasomera mu bikenenye ngo satani yavuze ngo ngiye gutera igitero muri Edeni nzi ko byanze bikunze ntaraviramo ubusa umuntu amara gucumura Imana ikiha ubuyobozi bwo kumubabarira ndahite ndekarama ngo kuko ngiye ntababariwe ariko nababarirwa nanjye ndababarirwa nite mubabarira Imana iraba ntambabazi igira kandi yari cyangwa Imana y'imbabazi none n'ikindi kintu kiraba ndafatanye n'uwo muntu kuko byanze bikunze dufatanye tuzakora ikintu gishoboka mu ijuru gikomeye hepfo bavuze ngo urwango satani yanga abantu rwarabyutse kuko muri Yesu Kristo rugaragaza urukundo n'imbabazi by'Imana ubuntu kandi umugambi we ukomeye ni ukurogoya inama y'Imana yo gucungura umuntu no kuyambura icyubahiro cyayo agahindanya ibiremwa byayo yashakaga guteza umubabaro mu ijuru maze isi yose ikayuzuzamo amahano nuko ibyo bibi byose yateje agatangaza ko bitewe no kuba Imana yararemye umuntu Satani yari azi ko agiye guhindanya umuntu yamara guhindanya umuntu agahindanya isi nk'uko abigenje yarangiza agatanga igitekerezo avuga ko ari gahunda Imana yashyize ku isi ibi byose biri kuba bikitirwa yuko ari Imana yabyemeye kandi reka mbabwire mwafite imwe iki kintu Satani akigezeho Satani se yarayihindanyije arayihindanya abantu bahindura nk'inyamaswa abantu babaye abicanyi abantu babaye abarozi abantu babaye abanyamagambo ubutaka bwanze kutwerera abana ntibagikura yewe ibintu byabaye ibintu indwara zitazwi z'amoko Satani kuvuga ko ari Imana yabyemeye kubiba ku isi Satani yamavuga ngo ubundi Imana inoze ko ari Imana bari menye iri hehe Satani umugambi yari afite bisa nk'aho wagezweho kuko ibintu byose yashyize ku isi uyu munsi birimo birateza abantu urujijo barabyitirira Imana umubyeyi yabyara umwana yamara kuba ikintu ufite utamenye icyo ari cyo ntese ko Imana yabishatse byagenda gute Imana umuntu yaremye yasaga nayo Imana umuntu yaremye turebe umuntu ku ishusho yacu ase natwe ategeka ibintu none Imana umuntu Imana yaremye yaguye muri Edeni niho yapfiriye ntawavuye muri Edeni muri Edeni havuyeho umuntu wa Satani havuyeho umuntu Satani yari amaze kubyara umuntu Imana yaremye yabaye nk'upfiriye muri Edeni havuyemo igipankarite muri Edeni havuyemo ishusho ya Satani yuzuje ubuziranenge umuntu Imana yaremye yaguye muri Edeni icyo kintu ugise mu mutwe wo kuvuga ngo Imana yaremye umuntu usa nawe oya ni Imana ubwo Imana ibaye isa nkanjye Danyeli utitegeka mu magambo utitegeka mu mirire utitegeka mu manywa aho ngenda n'ibyo nambara udashobora guhakana icyaha ariko Imana isa byaba ari ingorane
umuntu imana yaremye yambwiye ngo umunsi wakiriho no gupfa muzapfa cyakora waguye muri Edeni ku bwa karuvari yongera kubaho akaba umunsi n'imana aho icyo udacemera umuntu waguye muri Edeni ku bwa karuvari yongera kubaho ariko tariyagere karuvari ni umuntu sana sa satani ni ingabo satani ni umuntu ufite mu migambi ye agenda abyuka akora byose afite gahunda yo kugamba yo kujya kurwanya imana ngo avuye ko ibi byose biterwa n'uko imana yaremye umuntu ubuntu bwa Kristo nibwo butera umutima w'umuntu kwanga satani hatabayeho ubuntu bw'imbaraga buhindura umuntu akaba mushya yakomeza kuba imbata ya satani umugaragu we uhora yiteguye gukora iby'umutegeka byose ariko amategeko macye yinjiye mu mutima we atangiza intambara ahahoze hari amahoro imbaraga itangwa na Kristo ibashisha umuntu guhangana n'umushukanyi umuntu wese wanga icyaha mu cyimbo cyo kugikunda umuntu wese urwanya kandi agatsinda ibishuko bimwuzuye umutima aba yerekana ko amabwiriza y'ijuru ari mu mutima we rero ahangaha byo somye biravuga ngo uko umuntu ateye uko avuka avuka ahanganye n'Imana ariko kubwo yambaraga mbabwiye ishobora kuzura uwaguye muri Edeni akongera akabaho iva kuri Yesu wenyine niyo ishobora gutuma uyu muntu atangira noneho kwanga icyaha imbaraga ivuye kuri Yesu niyo ishobora gutuma umuntu atangira noneho kuba umuntu utinya icyaha agatangira gushoza intambara ahahoze amahoro uwibaga ntagire icyo yumvamo bigatangira kumutera ubwoba umuntu wajyaga icyatumi akumva ni ibintu bisanzwe bigatangira kumutera ubwoba umuntu utaturaga umuntu wicaga isabato umuntu wagiraga amagambo azimura umuntu wagiraga ubuntu bw'ubugugu iyi ntambara Yesu atangije urugamba muri we uyu muntu bitangira kumutera ubwoba intambara ivuka muri ibintu bigahinduka iyi ntambara ntabwo irangira aha ngaha wafite we umuntu wese wanga icyaha mu cyimbo cyo kugikunda umuntu wese urwanya kandi agatsinda ibishuko bimwogeje mu mutima arayerekana ko amabwiriza y'ijuru ari muri we urwango hagati ya Kristo na Satani rwagaragaye cyane igihe isi yakiraga Yesu kutamwakira ntibyatewe n'uko ataje mu isi afite ishusho nziza si uko atari umutunzi w'iby'isi ni uko atari umuntu ukomeye ibyo si byo byatumye Abayuda bamwamagana bamubonyemo imbaraga ikomeye yari ikwiriye gusimbura ibyo byose atari afite ariko ubutungane n'ubuziranenge bya Kristo nibyo byabyukije urwango rw'abantu babi kwitanga kwe imibereho ye izirinenge byari igihano gihoraho kuri ubwo bwoko butagonwaga ijosi ngibyo ibyabyukije urwango ku mwana w'Imana Satani n'abamarayika baguye bifatanyije n'abantu b'abanyange sombi imbaraga zabo zose bazihuriza hamwe kurwanya umunyakuri icyatumye igihe Yesu aza ku isi batamukunze ntabwo ari uko yari mubi si uko yarafite isumbirimu bamuhoye si uko yari umukene kuko Yesu yari umuntu w'umukire wabaye ku isi yari umuntu ukenera kujya aho agiye kugenda agafata ubwato nta muntu yishyuye akagenda ubwato bwaba ntabwo akigenda n'amaguru agaca mu mazi yari umuntu ugera mu bukwe ibibazo byavutse bakanywa bagataha bose bahaze yari umuntu ugera ahantu abarwayi bahari bagakira bose ibi bintu byari gutuma bamukunda nubwo nta mafaranga y'isi yari afite ariko bitewe n'uko yari aje mu isi yanga ukuri akaza ari umunyakuri nta kintu na kimwe cyari gutuma isi imukunda ndetse yavuze amagambo akomeye yavugiye muri Pawulo mu gitabo cy'Abaefeso ndumva ari gatandatu aravuga ngo cyakora abantu bose bashaka gukurikira Imana bari muri Kristo bazarenganywa igihe Yesu ari umunyakuri ntabwo isi ari kumukunda kuko iy'isi yanga ukuri nta kindi kintu bahuye Yesu yaje ari umunyakuri w'umuziranenge mu isi zira abantu bo kuri n'abaziranenge hano muhumbe neza bene urwo rwango nirwo rwagaragariye kubigishwa nk'uko rwaranze urwo rwarwanze shebuja umuntu wese usobanukiwe n'imiterere mibi y'icyaha maze kubwa imbaraga z'Imana agatsinda ibishuko nta gushidikanya zatuma uburakari bwa Satani n'ubwo bambariwe bugurumana umuriro kwanga amabwiriza y'ukuri no kurimbura abaguhagarariye bizahoraho igihe cyose icyaha
n'umunyabyaha bizabikiriho abigishwa ba Kristo n'abakozi ba Satani ntibashobora kwiyunga. Ibyabaye ku mwami wacu, ibyabaye kuri Yesu, iyi si izakomeza yanga umuntu uvuga ukuri kugeza igihe icyaha n'umunyabyaha bizarimbuka. Iyi si izakomeza yanga umuntu uvuga ukuri kugeza igihe icyaha n'umunyabyaha bizabirimbuka. Ibyabaye ku mwami wacu byose nyakuri kuzatuba ngo niwe bibaye ku giti kibisi bizagenda ute kucyumye. Ndacyari gusoma ndikwirukanka wundi ndeye ko najyana n'amasafu ku cyigisho cyo nawe ushaka kuba kirekire. Hano bavuze ngo kwanga amabwiriza y'ukuri no kurimbura abaguhagarariye bizahora igihe cyose icyaha n'umunyabyaha bizaba bikiriho. Abigishwa ba Kristo n'abakozi ba Satani ntibashobora kwiyunga. Ikigusha cy'umusaraba nticyarangiye. Abashaka kujya bubaha Imana bose bari muri Kristo Yesu bazarenganywa. Abakozi ba Satani barakorana umwete umurimo wabo kandi ari bubayoboye kugira ngo bashyireho ubutegetsi bwe maze bimike ingoma ye ihangane n'ubutegetsi bw'Imana. Muri iki gihe giheruka barashaka kuyobya abizera Kristo ngo babavane mu nzira y'ukuri nk'uko umutware wabo yabigize. Bagoreka ibyanditswe byera kugira ngo bagoreke kuba bagere ku mugambi wabo nk'uko yihatiye gusebya Imana niko n'abakozi be bakora kugira ngo bayobye ubwoko bw'Imana. Umwuka wikishije Yesu ku musaraba niwe ukorera mu bakozi. Umwuka wikishije Yesu ku musaraba niwe ukorera mu bakozi ba Satani kugira ngo barimbure abamwizera bose. Ibi nibyo byavugiwe mu buhanuzi bwa mbere ngo nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwawe n'ubwe kandi bizahoraho kugeza imperuka y'ibihe. Kugeza uyu munsi abantu bose barimo bashaka kwinjira mu nzira y'Imana, barimo bashaka kugendera mu kuri, bafite ingorane. Uru rwango rugomba kubaho. Ariko rero biraza kuba ikibazo cyane kuko noneho izi nzira zabaye nyinshi. Simuze kwibagirwa Matayo 24 na 25. Abita Kristo azaba ari benshi cyane. Satani azakoresha none abo bantu baze ari ababwiriza b'umucyo. Mu gitabo cyitwa Ibyaduka byo mu minsi y'imperuka bavuze amagambo akomeye ngo Satani azakoresha uburyo bubiri. Bamwe azabatera kuba abaka bagenda imbere ya Yesu bavuga ibyo Yesu yavuze barenzeho n'ibyabo, abandi ngo azabatera kuba ba mihango y'idini konje bagende bapfuye mu mihango itazigera ibasha kubakiza. Baba birukasi bakajya imbere ya Yesu, baba n'abagumye mu mihango ikonje, aba bose ni ibizira nk'ibindi byose. Ntawe ufite ubwami bw'Imana muri we. Kuko ikintu nabwiye Yesu yabwiye ngo nimwigoramire buri cyangwa ngo nguhengamire ibumoso, muhagarare mu nzira. Ntabyo kunyeganyega. Aya magambo nyasoma yanteye ubwoba. Naje kongera kuyasoma mu nyandiko z'ibanze ndetse no mu gitabo cy'ubutumwa ku basore, aho bavuga ngo Satani yabonye igishuko kimwe umuntu agitsinze amutega ikindi gisa n'ukuri yinjiyemo kugira ngo utsinze kimwe agwe mu kindi. Ayo ni amagambo ari muri Bibiliya. Mu gitabo cya Samweli aho Uwiteka yabwiye Eliya ngo genda wimike Elisa, wimike na Yehu, utazicwa na Elisa, utazicwa na Yehu, utazicwa n'uyu ngo azicwa n'uriya. Biragoye n'ubuhanuzi utahita wumva kano kanya. Iyi ntambara iriho yageze no mu ijambo ry'Imana, aho uyu munsi korari yasarajeho ngo kumenya uvugisha ukuri ngo bigoye abantu. Ngo tugize muri cya gihe cy'abarobyi n'abahigi bavugwa muri Yeremiya 16. Iyi si igeze mu gihe aho umuntu wese bimugoye kumenya ukuri kuri n'ukuye, ariko washuti we ukuri kutavuye mu ijambo ry'Imana uko gucirweho iteka. Ubwenge butavuye mu ijambo ry'Imana bucirweho iteka. Ibi ni imwe mu bishyigikiye urwango. Umva amagambo ari hano. Satani
ahuruza ingabo ze zose kandi agakoresha imbaraga ze zose muri iyi ntambara ikomeye. Ni ukuri ni kuki adahura n'abamurwanya bashikamye? Kuki abasirikari ba Kristo basinziriye ntacyo bitayeho? Ni uko bafitanye umubano muke na Kristo kandi bakaba batarayoborwa n'umwuka wera. Aya magambo yarambabaje. Ingabo za Satani zose zirashikamye, ziri ready kurwana, zizi icyo zikora. Mwariko ngo bakristo bo ntabwo bashikamye, mwariko nta yindi mpamvu itumye badashikamye, ngo nta mubano ukomeye bagiranye na Yesu. Umubano ukuntu bikomeye hepfo bavuze, ntabwo bacanye umubano n'icyaha na shebuja, ntibazinutswe burundu, ntabwo bafashe umugambi wo kurwanya icyaha bivuye inyuma nk'umukiza wabo. Ntibasobanukiwe neza n'imbaraga y'ububi bw'ubucakura bw'icyaha n'ibikorwa by'imbaraga y'umutware w'umwijima byabahumye amaso. Ntabwo bazinutswe Satani n'imirimo ye kuko batasobanukiwe n'ububasha bw'ubuhendanyi bwe. Ntibasobanukiwe n'intambara ikomeye Satani arwana Kristo n'itorero rye. Aha niho benshi cyane bayobeye. Ntibamenye ko umwanzi wabo ari umugabo ukomeye utegeka abamarayika babi, yihatira gukoresha imigambi we wa kera urimo guhanga ubuhanga bukomeye arwanya Kristo Yesu kugira ngo amuvutse agakiza k'abantu. Benshi mu bizera ndetse no mu bagabura b'ubutumwa bwiza ntabwo bamwamagana, keretse gusa igihe babwiriza ku ruhimbi nabwo bisa n'ibibagwiririye. Uyu munsi kuvuga imbaraga ya Satani ku ruhimbi ni ibintu byacitse. Ubutumwa bwo kwihana ibyaha no kwibabarirwa kugira ngo ubwumve ku ruhimbi ni ibintu bitakibaho, ni ibintu biri mu nzozi. Hari ibibwiriza uyu munsi kuri njyewe sinzi ukuntu nabyita, ni akajagari ubwiriza umutima urimo bibwirizwa. Ntacyo byakiza umutima, ni ibibwirizo ushobora no kumva mu nama wagiye mu nama za leta, ndetse bikakugirira akamaro kurenza ibyo mu nama, bikaba byakugirira akamaro kurenza ibyo mu rusengero. Hari ibibwiriza bidafitanye isano n'agakiza ka muntu, hari ibibwiriza bitajyanye n'isaha duhagazemo, hari ibibwiriza bibusezerana abantu ko hari amahoro bazabona ejo, hari ibibwiriza bibusezerana abantu ko bagiye noneho kubona imbyaro, hari ibibwiriza bibusezerana abantu ko bagiye kubona amazu, hari ibibwiriza bibusezerana abantu ko bagiye kubona akazi, hari ibibwiriza bibwira abantu ko Imana igiye kugarura, igiye kubaha ibyo babuze. Reka mbabwire, uyu munsi ikintu Imana yitayeho si uko njyewe ntafite amafaranga, oya. Uyu munsi ikintu Imana yitayeho si uko nta babyeyi ngira, uyu munsi ikintu Imana yitayeho si uko nta rubyaro mfite. Ibi byose ndabisoma yuko Imana izi ko tubikeneye. Uyu munsi ikintu Imana yitayeho ni ukuntu yabona agakiza kawe, ni ukuntu nawe wasubirwa isura wataye muri Edeni. Niyo ntambara Imana irimo irwana. Ibindi birimo bitandukanye n'ibi ngibi urabyirwanira wenyine, kuko ibyo ku Imana yaguha imodoka, ikaguha inzu, ikaguha abana ukabyara, ntago byayisaba n'isagonda imwe. Igikorwa cyagoye Imana mu buzima, ikigoye ni ugufata umunyabyaha ikamuvana mu maboko ya Satani ikamugarura isura yari afite muri Edeni. Reka nyasubiremo amagambo. Igikorwa cyagoye Imana cyane na n'ubu kikigoye, gikomeje kuyigora cyane, ni ugufata umunyabyaha ikamuvana mu maboko ya Satani ikamujyana mu maboko y'umwana, mu maboko yayo. Nta kindi igihe se ari ku isi, nta kindi kintu kiratinya, nta kindi kintu kiri gutinya. Yatubwiye gutinya icyaha, gutinya icyaha kutumvira mu cyiciro cyo hejuru yabivuze neza. Amategeko n'amabwiriza by'Imana bikwiye kumvirwa kudashidikanywaho, kutagira ikintu kikurogoya. Nubwo isi n'ijuru byavaho, amategeko y'Imana akwiye kugenda uko nguko ameze. Reka babwire iki ngiki, hari ikintu twibeshye cyane kandi Imana itugira neza kizadukoraho. Uyu munsi twibagiwe amagambo Yesu yavuze ngo ni gute ushaka gutokora mugenzi wawe utari wabona umugogo wuzuye mu jisho ryawe? Sinzi umuntu umwe yumvise. Ni gute ushaka gutokora mugenzi wawe uramutokote mu maso yahuzuyemo umugogo? Uzi kuba uyu munsi umwizera utari wakira imbabazi z'Imana arimo ahangana n'ibibazo by'itorero, wabikoraho iki? Ko ari ubuhanuzi bwamwe ko
amatorero azagwa ibinyenyeri byabyinjye bikagwa bikabisohoye urabivuga ngo bigende tusobanutiwe ko nta kintu n'ubukorewe rwana gahanga kawe ngo kababaje rwana n'agahanga kawe niko gafite ibibazo gafata ugashyire Yesu rwose umubwiye ati ndaje ubwire Imana mishurira Yesu kureye byabyo bari mwese kuko ibyanjye byo byarangiye si meze neza na gatoya ndabimbutse urwango wasezeranye isezerano ryashobora kuntu barango ricungure uru rwango rwarabuze muri njyewe Satani aracyana umunkagenda aracyankoresha aneza amatiko atumashwana nabo muryango wanjye none ndi imbere yawe data ngo ikintu cyateje ikibazo uyu munsi ngo n'ababwiriza bavuga ko babwiriza nta mbaraga bafite zo kuvuga ibi bintu nta mwanya wabyo wo kuvuga ngo tumenye bya kinga n'Imana niba babizi n'abatabizi I don't know ntabwo mbizi ariko ngo ntawe babivugira ariko mivuge cyangwa mubyorere nimutere ivuga n'amabuye azabivuga kuko ijambo ry'Imana ryavuze ngo intore zigerwe bugishyitse iyo aha babona ahantu hose umwe Satani akoresha ubundi bakabona nabo yigaruriye bagahinyura imiburo ibereka ubucakura bw'uwo mwanzi bagasa n'abatazi ko abaho rwose iyo benshi badasobanukiwe n'ubuhendanyi bwe uwo mwanzi w'imitima ahora ari maso abubikiriye yinjira mu byumba by'amazu yose no mu nzira no mu midugudu yacu no mu nsengero mu nama z'ubutegetsi mu nkiko z'ikimanza aho hose akabateramo gushidikanya akabayobya hepfo nshaka gusoma Satani akomeje kwihatira kurwanya abantu b'Imana intwari ikomeye cyane akoresha muri iki gihe ni ugusenya isika zose zari zibatandukanyije n'abisi aya magambo muyiteho intwaro Satani akoresha intwaro Satani umwe afite y'imbere cyane ari makoresha ni ukuvana isika zitandukanyije abana b'Imana n'abisi isika zitandukanyije mu magambo zikurweho isika ziri mu myizerere zikurweho isika zo mu mirire zikurweho isika zose abana b'Imana bari batandukaneho n'abisi zikurweho ese ikintu kirimo cyacizinga kirimo kigerwa abana b'Imana n'abisi ntanwa gitandukaniye nababwiye ubushe nyine Kigali ukuntu byagendaga kuwa gatanu yakumukumba ati mugende muguhe inyama vuba uyu munsi kuwa gatanu abagiye mudasanga bazimaze abagiye mudasanga bazimaze ni kuwa gatanu murimo murwanira ibyo murimo murwanira mwumvira murimo murwanira namwe aho ndi uyu munsi ho utagize ubwenge ngo ajye muri salo kuwa gatanu kare ntago bamusuka ntago bamukorera umusatsi kuko abadive baba bagizemo kare baba hafashe ngo bashaka gukoresha umusatsi ejo ni ku rusengero imyambarire imivugire imikorere imitekerereze imirire byose byabaye ku murongo umwe w'isi Satani ngo intwari afite akomeye ari gukoresha uyu munsi kugira ngo urwango rwe rudahunga abana babuze ruzaba gateye n'umuntu ni ukuvanaho iyo icyo kinyuranyo intwari ikomeye cyane akoresha muri iki gihe ni ugusenya isika zose zari zibatandukanyije n'isi abisirayeli ba kera baguye mu cyago kuko bivanze n'amahanga ya gipagani kandi bari barabibujijwe ni uko abisirayeli bo muri iki gihe baguye imana y'iki gihe yabahumye imitima ngo ni ubutumwa bwiza bwa Kristo imana yagiye yabahumye imitima ngo umuco w'ubutumwa bwiza bwa Kristo ari wo shusho y'imana itaboneka abatiteguriye kuba abakozi ba Kristo Yesu baba baritangiye kuba abakozi ba Satani umutima utaravuka ubwa kabiri ukunda icyaha niko abantu banditse ngo umutima utaravuka ubwa kabiri umutima utari wagira uruhe rwango twabonye no kuyobya ngo umunyabyaha na Satani batandukane kandi ugahora ushakira urwitwazo icyaha naho umutima wabyaha ubwa kabiri wanga icyaha urunuka kandi ukarwanira gutsinda iyo abakristo bahisemo ubuze bitandukaniro ariko ho kubenya umutima utarabyarwa ubwa kabiri ukunda ibyaha kandi umaze kubikora uhita ubishakira urwitwazo mubyumve neza ahantu haze kubaho kubeshya
ngo nabyo bwa kajya n'abyo bwa kabiri umutima no urushaka ubutazi giye byabereye cyangwa ubigiye byabereye umutima utarabyarwa kabiri ukora ibyaha kandi umaze kubikora ubishakira urwitwazo bo nta kundi natsinzwe hariya n'umuntu wundi narya cyangwa ko bigoye ariko umutima wabyo bwa kabiri wanga icyaha ndabisomye wanga icyaha urunuka kandi ukarwa na gutsinda iyo abakristo bahisemo kwibana n'abisi batizera kimwe baba bishyize mu kaga k'ibigeragezo Satani wibabanyije akabakingiriza ingeso z'uburiganya ntibabashe kubona ko bene abo bazababera umutego wo kubashyira mu kaga kandi ko no mu gihe cyose bazaba bakimeze nk'abisi mu mico mu magambo mu bikorwa buhoro buhoro bazakomeza bahume kugeza ubwo bazarindagira gukurikiza imico y'abisi bituma isi ihindura itorero nta na rimwe ibitero by'isi bizakinywa Kristo uwihindura inshuti y'icyaha azasanga nta bubi bukirangwaho uwiyemeza kugirana ubucuti n'abakozi ba Satani bidatinze nawe azabugirana na shebuja wabo mu gihe tugeze mu bigeragezo nk'uko byagendekeye kuri Danyeli ari ubwami dukwiriye kumenya tudashidikanya ko Imana izaturinda ariko niba ariko twijyana hanyerera nta burinzi bw'Imana tuzasangayo umuntu ugenda akora icyabuhoro areba aho bikorerwa birangira n'ababikoze niba turi mu munsi tubana n'abisi dukorana nabo imishinga kwambara nabo turya nabo byose ibintu byose bakora tubishaka nk'uko nabo bimeze televiziyo akayigura nawe ukayigura byarangira mukagura amafilimi asa ugasanga abana ku ishuri barahuye nagiye mbibona kenshi cyane abana b'abakizito ugasanga barimo bavuga inkuru zo mu mafilimi nk'iz'abapagani ngo nyinshi zatwite umunsi batambaza iwabi abantu basanga iyo kintu kiri mu mitwe yabo uwo mwana ku mugara bizakugora ushobora kutamugara ahubwo mukajyana mukarimbukana ubundi abana banyu indirimbo z'isi bazimenya gute indirimbo z'abisi zimenyekana gute niko abana banyu ko bakiri batoya nta wishyura amafaranga ya filime ngo ajye kugura filime indirimbo z'isi abana banyu bazimenyera hehe kandi ko abantu banyu batazerera batabunga bamenyeraho imihango y'abisi kubyina nk'abisi kwambara nk'abisi kwiyogoshesha nk'abisi siye mbona mutunze abana b'ibiraya abana babaye ibirara rwose mutunze babikuye he hano amagambo bavuze arakomeye cyane abahawe impano bakagira ubwenge bakishimirwa bagahabwa icyubahiro nk'aho iyo mico y'umwanya hano babuze amagambo akomeye cyane hari abandi bari muri ntambara Imana yagire neza ibaha ubwenge ibaha imico myiza nawe buri kintu cyabaye ingorane ibintu babifashe nk'aho ari ikiguzi cyabageza mu bwami bw'Imana hepfo babuze amagambo akomeye cyane ngo umuntu ujijutse usa n'uwakora byiza ntashake kwicisha bugufi ngo areke ibyo bikorwa by'ubupfu ahinduka intwari cyayi cyane mu ntoki za Satani kamere ye n'ingeso ze z'ubuhendanyi hamwe n'icyitegererezo kibi bamubonana bimutera kuba umwanzi ukomeye w'ubutumwa bwiza negera ku musozo ndagira ngo babwire yuko uru rwango ni urwonyine ruzatuma umwana w'Imana agarura imishusho yatwe muri Edeni uru rwango Imana yasezeranye rwo guha uwushyira hagati ya Satani n'umunyabyaha niwe rwonyine rwatuma umuntu acika ku byaha akaba wemewe n'Imana niwe rwonyine rwatuma umuntu ashaka kumvira Imana uko ibisaba icyo Imana yavuze umuntu akagikora nk'uko atitaye ngo abandi bakoze nabi nanjye nkore nabi uzi kugira ngo usange abantu bishe ibintu nawe ugende nawe ubyicire ko ngo nase nk'uko babyije ndabyibuka rimwe ni umuyobozi w'itorero yari mu makosa ubwo turamwegera none kuki ibintu wabikoze utyo wabikoze gutya ambabarire kuko nitwa nkurikira nanjye yari igihe namwegeraga n'umuntu wamwegereye
arambwira ati se ntabwo abonye ko none nakari ko yabikoze ngibintu biri buri munsi none se ushaka ko tugenza gute none se ngo niba byagenze ariko tugenze gute ntabwo makosa akosorwa yange igihe mugenzi waguye ni umwanya wo kumwegera ukamubwira ikosa yakoze akumviye sava kandi atakumviye ntabwo byakuvana ku murongo uriho kuba imana no kuyumvira reka mbivuge neruye abana b'imana turi mu gihe kigoye mwitonde abashaka hari abantu hereje amagambo uko bambaje ibibazo amagambo ni nasomye ntabwo ari amagambo yanjye nakwiye mu butumwa bwatoranyijwe nyavana mu bitabo by'umwuka w'ubuhanuzi no mu ijambo ry'imana n'abandi bumva ko ikibazo basobanuye nyabohereze ni mwitondere ibibwirwa muri mu mwakira muri no minsi mbega ubwiza biriho mbega inyigisho ziriho nyinshi cyane mwana w'imana ntabwo wafata ijambo ry'imana ukiga n'ibihe by'ubusenga ukabaza imana aho ukwiye kuba uhagaze mu gihe nk'iki kigoye aho umuntu wese arimo aza kubwira amakuru yakubwira amakuru ye ntabwo wafata igihe ngo wicare utuze nk'uko muri Yesaya bayivuze ngo mwituze no mu byiringiro niho hari ibisubizo ufate umwanya utuze ubaze imana icyo gukora ntabwo imana ivugana n'abasazi ntabwo imana ibona umwanya umuntu yatujije ibitekerezo ntabwo imana ivugana nawe tujije ibitekerezo ubaze imana icyo gukora mu gihe nk'iki ngiki kuko ibintu biragoye nawe kwizerwa uryihari muri Yesaya 28 ho haba ku muhanuzi yasinze abatambyi ngo ntibaradagadwa none ngo nindi arigisha ubwenge kuko ibyo ari ukwigisha itegeko ku itegeko ku bantu hano bike hariya bike ntabwo wakamera ngo utuze ubaze imana icyo gukora mu gihe nk'iki ngiki twasezeraniye urwango hagati yacu n'icyaha dukwiye kwishyuza iri sezerano kuko ibyaha byaratwangije bitwica nabi dukwiye kwishyuza iri sezerano imana ikaridusohoreza abana b'imana bagatabaruka bagahabwa icyo banyazwe muri edeni ndakwinginze turisha umutima ubaze imana icyo gukora mu ijambo ryayo harimo igisubizo kinonosoye kirenze icyo ngewe Daniyeli naguha mu ijambo ry'imana no mu gusenga mu nzozi igihe abantu bashyizweho bashyizwe iyo uwiteka bwa n'ubwoko bwayo akababwira iby'ibihe n'ibyo bagomba gukoramo abantu bataye umutwe ku nkingo inkingo tuzazifata cyangwa ntituzazifata ni iki ijambo ry'imana bikubwiraho n'icyo usenze imana ikubwiraho ubwawe mwikakumva ibiganiro bivugaho Daniyeli ntabwo ari ijambo ry'imana reba iki ijambo ry'imana ni uko mubanye ese ntabwo mwimenye na mukiri mu byizerwa usenge imana urakoze data ukiranuka uwera wa Isirayeli ahabwa icyubahiro tugushimiye ko uyu mwanya wadufashije icyigisho data kiratambutse sinzi imbaraga zacyo sinzi ubwinshi bwacyo gikoze ugihe abana bawe bacyakirane urukundo utugirire neza data utugirire neza udusobanurire tugeze mu bihe bigoye wadusezeraniye ko hazaboneka urwango rubasha gutuma tureka ibyaha tukabyagura kandi tukinye tukabaho ubundi bushya udusohoreze mu masezerano imbaraga yawe ikiza ibahe n'imitima w'umunyabyaha aho ari hose ijambo ryawe rikijwe ubuntu bwawe mu izina rya Yesu amen.